Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. Muvandi, umeze gute? Bimeze nabi. Uramenye ako kantu ni kabi. Bimeze nabi gute se muvandi? Byakugendekeye gute? Mba man, njye nuko muye n'umwaka utu. Umwaka uhuye na wose muri iki gitondo ni uwuhe musa? Akagabo duhuye n'ubu nawe kanteye umwakura. Akahe? Wowe. Wetin be this? Jesus. Njyewe se ndi ipusi cyangwa njye? Umva, njye ntabwo njya ntera umwaku. Umva, no umva, uzaparereze, njye ntabwo tujya dutera umwaku. Uzi ko uri wowe urutwa n'imbwa. How many times would they tell you? Aho ngaho noneho utangiye kurengera. Ahubwo cisha makeya nkubwire ikintu nari nguhagarikiye. Ariko si wamagarika hano, uri kumva? Iyo umbwira kare, uri kumva, niba hari ibintu nyine ukambwira kare nkahita nigendera mu masaha wamajije hano aho, ushobora no kuyanyishyura ahubwo wowe. Yaseka n'amafaranga se ibyo yari arimo mwa? Oya, njyewe ibyo ntabwo urabinzanaho, ahubwo kandebe ku isaha igihe wampagarikiye. Jesus, Jesus, Ndi kubona Jesus. hano amaze iminota 5 ubwo. Blood of Jesus. Umunota ni 1000, ndajya nkubaha 1000, nta bintu by'imikino. 1000? Ubwo se uvuze ko ari 5000? Ubwo se 5000 ubu hano yaba ari no ku kiyede waba uyakorera? Reba sha, umagaritswe n'umushomeri kweri. Uracyakora ikiyede wowe? Ubushomeri se ubu ngubu bunsomyemo? Ndi kubona bunakugaragara. Ubu se uri kubunsomamo? Ubu ndebye gutyo wahita umbaramo ubushomeri? Ubu uzi pinda mba nicaye? Ubwo iyi mifuka ibintu bijyamo ntabwo ari bitabira. Itabi se uribonye ubu? Se ubu hano uribonyemo hano? Ehe, nawe ubwawe uri itabi. Reba igihe wahereye ubu ngubu, iyo ucisha amagi nkakubwira ikintu cyatumye guhagarika, ubu utabi byaraye. Kwa muganga, imbwira nigendere. Igihe twagereye hano untutse ibitutsi 20, kandi muri ibyo bitutsi igitutsi cyose urajya umpigira, dore ko wigize umukiriya wavuze ngo ndi umushomeri. Ubwo burine ngo 20,000 se urabibona? Ngaho bizane, ngaho bizane, ko wavuze ngo ndi umushomeri. Ngaho Bill Gates we, ngaho yazane. Ya papa, papa, ubu urarebye usanga nta 20,000 mfite. Uzi ko ngiye nshobora no kuba mfite 100,000 ku mufuka? Rero urarebye usanga n'amafaranga mfite, kanze njya kwereka maze urebe. Kibaye ikigoryi noneho waratakibajije kimwe kimwe ngo. Yongeza amahirwe none cyagiye. Uzi ko cyari no kunseka? Kandebe niba cyagiye. Amaye, uramenye ako kantu ni kabi. Umutindi wigendere nyakujya. Wowe se ufite ayahe? Ahubwo kaniyambare rinete nisinzirire. Papa wanjye, wambwiye icyo wari umagarikiye. Wagende. Aha ntiwumva ko uvuza ingingo? Noneho ntangiye nkubaze, ubundi twumvikane neza, noneho tubikore ruzungu. Ruzungu. None se wandangira n'ahantu hari inzu ikodeshwa man? Ariko rero njye nawe ndi umukomisiyoneri. Ese njye nkubwiye ko uri umukomisiyoneri nyine? Njye ndashaka yuko wenda hari aho waba uyizi wandangira cyangwa ukangirayo. Wetin be this? Wetin be Nose uburamburira nawe bukomisiyoneri? Ubwo se urumva nayakuburira ra? Nabonye n'ubukene bukugeze habi, umva. Kandi ndakubonera inzu ya danger, uranshakira nk'20,000 wereke inzu ya danger ikodeshwa. Aho ntiwumva ko ari njye wakubyengeye ko ku isi mama ibibazo byari njye byose urabikemura? Reka ntabwo 10,000 byonyine. N'ubundi ubutindi bwari bugeze, reka nemere. Ye, yazana njya kwikurebera hano hepfo. Okay, ngaho mbwira namba yawe nyine nyagushyiriraho nyine amafaranga. Ni 0729274374. Okay, reba message ko yakugezeho. Ndi kubona yahageze. Ndabona ari niyo yita. Niryo ndi kubona nanayabona. Mwana wanjye, urabona amashuri arakunaniye, ugomba kuza ukamenyera ubuzima bwo mu rugo. Yego papa, ndabyumva pe, ni ukumenyera, ariko hatazazamo ibyo guhinga. Nose ubwo nudahenga uzakora iki, mwana wanjye? Ubwo nawe ugomba kunshakira akantu, ariko guhinga ngenda ndabyanga papa, ndabyanga. Nose ubwo urumva nudahenga uzakora iki? Ubwo urumva uzirwa wicaye mu rugo nta guhinga, nta n'ikintu na kimwe? Wenda mwanshakira n'ishuri ry'imyuga nkaba niyigira, ariko ibintu byo guhinga. Ariko we munege amatwi mbabaza, kuki umuntu w'umuhungu yiga akazana amanota make, nta n'ikintu akora, umva, kingana nk'icy'abakobwa? Abakobwa ko ari bo bavuga. Nyumvira noneho mama, mama we ntabyo uzi, ibyana biba biri kuducamo bizunguza amanyashi gutya. Ubu ubwenge nibyo byadutwaye ubwenge, ahubwo niba mutanabizi, ahubwo nari nkeneye n'amafaranga. Nari narabaye ikintu cyagutwaye ubwenge, kumbe ni abakobwa wigwamo ku ishuri unanirwa kujya kwiga koko, nicyo cyakujyanye. Gute se bitamubuza kwiga? Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Birakomera, komera. Bimeze bite, bimeze bite? Bize bite se mwana? Bimeze neza, bimeze neza, bimeze neza. Ko mwebwe mutugendereye bwije, bimeze bite? Umugabo yarandangiye ngo ufite inzu waba ukodesha. Yego papa Wiri, uyu muvandimwe ntabwo yamuzanye hano ngo umuhe inzu yo gukodesha. Inzu yo gukodeshwa? Mube mwigiye aho hirya ku ruhande, mbanze mvugane na madamu turebe icyo twakora. None se papa, tuzaturara hehe, mu kiraro cyangwa mu ngurube? Yampaye inka data, turashize. Ba rero mwana wanjye, nanjye bamaze kumbwira ko bashaka inzu, nanjye mbitekerezaho, kuko iriya nzu yacu ni nini kandi buriya twabaka amafaranga menshi. Hari igihe twashaka nk'ahantu tuba nk'akantu gatoya. Ugiye kwifata ugurisha inzu tubamo, uri kubona tuzajya tuba hehe? Ariko mama humura, hari ibishanga twaciye byo gutera ibitoki, wumva twajya tunabyorosa, kandi uzi ko nkeneye n'amafaranga, urumva twatuyakura hehe? Rwose kuba hanze muri kubona ari ibintu bibahesheje ishema? Mama, njye nanakwiyaranje, wowe uri kumva atari byo? Oya, icyo gitekerezo cyaba ari cyo byo. Iyi. Kuko iriya nzu dukeneye, niba ukeneye, ahubwo urayamaze icyo ayo mafaranga. Ahubwo si papa, wowe uko mbaza iby'amafaranga nshaka, ntabwo uzi ko nshaka kujya kwiga imyuga? Nose ko waza umbwira ko iyo myuga bambaho wigaga hari abakobwa, ubu urakeka yuko ahantu uhugiye batazabaha? Papa, ntabwo baba cyane. Rero sinemera, sinshyigikiye icyo gitekerezo cyo gutanga inzu kandi tuyibamo njye n'umuryango wanjye. Ariko mama, wowe inzara yari yagukubita, niyo mpamvu uri kwanga amafaranga, niyo mpamvu uri kugira gutyo. Ahubwo uzi amafaranga bagiye kuduha ntabwo yaba ari hagati ya 400 cyangwa 500. Y'ibihumbi cyangwa y'ibice? None se mama, wari uri kumva ari iki? N'ibihumbi by'inote do, ariko 500 yazo wari wayakora se? Reka, ariyo mpamvu uri kwanga ko bayaduha. Cyokoze by'umwana wanjye ntabwo ubeshya. Umva, ntabwo ubeshya. Ese wumva Aya ubu nawe mafaranga ni menshi, ayo mafaranga ni menshi. Sha papa, mama aremeye man. Ni menshi. Papa, mama yemeye. Yemeye, ahubwo reka tubabaze twumve ayo bari gutanga. None se murashaka iyangahe? Nashakaga nk'iya 5. Genda ujye kuyagura bogisa. Ayi, uramenye ako kantu ni kabi. Guys, muhumure, filime ntirarangira, dore uko yakozwe. Nose ko waza umbwira ko iyo myuga bambaho wigaga hari abakobwa, ubu urakeka yuko ahantu uhugiye batazabaha? Papa, ntabwo baba cyane. Njyewe sinemera, sinshyigikiye icyo gitekerezo cyo gutanga inzu kandi tuyibamo njye n'umuryango wanjye. Ariko mama, wowe inzara yari yagukubita, niyo mpamvu uri kwanga amafaranga, niyo mpamvu uri kugira gutyo. Ahubwo uzi amafaranga bagiye kuduha ntabwo yaba ari hagati ya 400 cyangwa 500. Y'ibihumbi cyangwa y'ibice? None se mama, wari uzi ko ari iki? Ni ibihumbi 100. Urumva ayo mafaranga, urumva wari wayafata no mu ntoki twagiye. None se mama, wari uri kumva ari iki? Ni ibihumbi by'inote do ariko 500 yazi wari wayakora serikali, iyo mpamvu uri kwanga ko bayaduha niyo.